Amakuru. Bimeze bite? Ndi kumwe n'umudamu wanjye na Rusine. Urimo iki? Umudamu wanjye na Rusine yitwa Mama O Rusine, Rusine. Umudamu wanjye. Umudamu wanjye na Rusine. Kubera iki? Kubera yuko Rusine yamubyaje O, njye nzamubyaza A. Urambaza amakuru nakure ukomeze. Ese kugusuza ikibazo ngo ni uko twirwanye, ni ngombwa Katureke kwigwa dutera Nese ni meza. Kare. Amahoro aboneka. Amahoro aboneka, ariko urugo ariko urugo wakigengamo wenyine. Mbese ubu mvuze nabi? Ese kugusuza ntiwikirize ni ukugaragaza umuco umeze? Nyine ni meza, hari ikindi? Nta kintu. Reka ntitukajye dupfa. Tungayishyura. Nishyure iki se? Hari Mbese hari kuva mu gitondo hari umuntu wari wigeze akuvugisha uretse ngewe? Nkuvugishe wari wabuze ukuvugisha waje kunyishyura. Ahubwo Ariko ako kazi ndi ikibonye kimeze gute? Ahubwo neza. Nishyura amafaranga yagenda igende. Wajya ugabanya amazi. Ndakwiye. Jya uvuga ugere n'aho ugarukiye. Aho. Jitafu n'uvuga ibigambo aho uragura. Ni mwene nyoko, reka bihuragure, ni akazi ke. Ubwo ni uko nyine. Suzi ahubwo sicyo nendaga kukubwira. Wendaga. Uzi wa muhungu we yari kwa Zibiri? Uwo ndamuzi, Eric, se ubu naba muyobozi? Byamubayeho cya kigoryi ngo ni babu, ejo gifata umugore we, bajya imbere ya kamera, umugore barasomagura, barasomagura ububizu. Nabibonaga muri filime. Reka da. Ese none ubu hakurikiyeho iki? Hakurikiye Byarangiye uwo mugore bamutwaye, byagenze bite? Ngo bagiye kwimariya da, najyaga kumva ngo ngewe uyu mugore ngo yabyaye O, ngo tuzabyara B, umugore gutunara ngo Ngo Z. Ngo ahubwo tuzabyara Z. Ndagira ngo ukagira Imana mwe. Ibintu se ahubwo birashoboka? Ni ukuvuga ngo umuntu arajya ashaka umugore ari uwo kumumarana nawe iminsi 2, ubwo iminsi 2 kakaba karabaye. Kakaba karabaye, mukagira Imana nge. Ariko uri kureba icyo garuka ndahano, narebaga cyaravuye. Nari ngiye kureba akantu wari ugiye kureba hariya, ariko Narebaga cyaravuye. Nsanze nta kibazo. Ariko Ibintu biri ariko iyo uri kurebera hano uba ureba cyaravuyemo, ntarumirwa. Ko nari ngiye ngo cyavuye. Yari Mw'abantu yari turi kuva gushutinga. hikubiteho 20,000 bya mituweli, hikubiteho ay'ibirahure. N'abantu utuntu twaba tugiye kureba hariya, twaba turi kugira nyine ibi byo turimo tujya kubona. Ibyo rati ibyo twari tugiyemo ntabwo bibareba, akazu kacu nta karuri kari kari gutura. Twari tugize ngo ibyatsi bisambutseho, nicyo kibazo, iyi ni uturenganya. Niko ubwenge bwacu bungana. Nese mwokagira Imana mwe, ni wowe wenda gusura. Gusura. Nta kibazo. Rero Abanyarwanda, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, reka dusoreze hano videwo tubabwira yuko tugiye kuba tujya tuba content zirambuye. Mukande subscribe na hejuru.